Umuvugo uravuga ngo: "Igihe nkigukiye amashimwe, ndaje mbikunze kandi mbishaka, nshaka gushima Umwami udukunda, wakunze twese ibiremwa nkatwe, atanga byose ngo tudacika. Twese abafana b'uwo Mwami, duce bugufi dushima uwo Mwami. Mvuge iki Mwami, ndeke iki Data, ibyiza byawe ko bindenze? Mbuze aho mpera urukundo rwawe, kuko rurenze ibi bihebuje. Umwami udukunda, uduhora hafi, ahora iteka tubungabunga. Iteka twese tumenya iteka umuntu ukunda abona uburinzi, ntatinda ku cyaha cy'umuntu, wihanye wese ahinduka umwere, ni umurinzi uhorana ibambe. Ndahano Mwami ngo nkunda gushime umwaka dusoje wabanye natwe, ibitugohera biturinda, ibidukwira bitubwiza, ni ukutubwiza amahoro yawe. Dutangiye umwaka tuguwe neza. Igihe nkigukuye amashimwe, itorero twese turagushima. Dufite impamvu yo kugushima, twungutse byinshi kandi by'ingenzi. Warinze abana, urinda ababyeyi, warinze ababyeyi bari batwite, ariko ndatinda kuri iki Data. Warinze ababyeyi bari batwite, ubungabunga ubuzima bwabo, none benshi ubu bararuhutse, ubu barahetse impinja zikonka. Ababyeyi rwose baguwe neza kubw'icyo gikorwa cy'indashyikirwa. Icyubahiro ni icyawe Data. Turagusaba twese twumve Data, twese twifuza ibyiza utanga, ariko kandi dushaka ibikwiye. Dore gukizwa, Mukiza mwiza, dukunde tubwiza ubutumwa bwawe. Igihe uzazira uzaduhembe bya bihembo by'abakoze neza. Ijambo urukundo rivugwa kwinshi. Umusizi nanjye ndyumva uku nguku, munyumve neza nsobanure nanjye. Urukundo: U, Umukiza wacu atwitaho twese. R, rero nawe uta kuri bose. U, ukunde bose utarebye inkomoko. K, kuko Umuremyi wacu ari umwe rukumbi. U, Umukiza wacu akunda bose. Ndi hano nanjye mpamye uwo Mwami. O, ongera wihuze n'Umwami wawe, ntabwo uhuze n'uwo mudahuza, mukunde muze muhamye uwo Mwami. Yarigira neza Yete, umusizi ukiri mutoya, usizira abasizi bagasigara badasiganuza. Mwabanye muri uyu mwaka, mugiye no gutangira n'undi udasize muzasubira. Amahoro y'Imana abane namwe mu mwaka musha muhire. Gafite ijwi mu kuririmba. Mu kuririmba ni umuhanga. Nta kindi twakongeraho.